Hello fam, welcome and welcome back to my YouTube channel. It's your guy Labella. Uyu munsi tugiye kujyana kuri Gina ahantu heza heza umva ni hatari. So narendanyije kwitegura, hari abantu bakunda kumbaza impamvu nkunda gukoresha Labella cyane. For me ntago nkunda ibintu bipika ku munwa, niyo mpamvu nkoresha nyine ibintu biri natirere bituma umuntu wanjye uguma uri natirere. So guys, kambonereho gushimira abantu mukomeje kumpa support yanyu, subscribe, ndabashimiye cyane cyane cyane. Aha nari ndangije gukora ibintu byose ndi gucekinga gusa no baby hair yazari zavuyeho hakiri kare. So guys, kambabaze akabazo gato tuganire, muraza kunsubiza muri comment. Ese uri wa muntu ukunda gusohoka wenyine cyangwa uri wa muntu ukunda gusohoka n'abacuti bawe na famiye? Kuko hano bagira amakarakita abiri yo kwigendana bonyine cyangwa se bakagendana n'abandi bantu b'abacuti babo. So guys, ibisubizo byanyu ndabitegereje. Let's go. Young and I got bottom buddy, made it happen. I don't wanna make no friends, put me to my ends. Who we think he is in that brand new band? Should've knew I was coming, just in the young and I knew I'd give me some money. Know I turn nothing to something, I look at your cousin, the youngest is me in the running. I promise to keep it 100, keep it 100. You see me down in the house, so you got that respect me. Fuck you, give me my check, please. Young and chasing dreams, reaching for the stars. Yeah.